gufunga gufungira abantu mu buvumo bwa Rubavu nyakuwa leta na General Nyamwasa uzagira icyo bivugaho kuko urabizi nyakuwa Dr. Sezibera niti yawe niyo yari ishinzwe ubuvumo kandi uri dogutera uzo gufungira umuntu mu buvumo warangiza ugateramo za grenade warangiza ugashyiraho uburinzi ngo atagira usohokamo sinzi menya mwana ageze numvise ko umwana ageze ho mugafunga neza mugashyiraho n'isima ni donc cyari ubuvumo kigahinduka morgue numvise ko warwaye imana igufashe ukire ariko uzaba umugabo nawe uvuga ukuri Zirimizirisha mu rwure rw'izina Tizirimizireba n'izidagahini Tizirimo niza iza Maria ya muntu Tizirimo niza shavuye zagowe Ko zita n'abamwana kandi zishira Chimoniza bamugirire Rwanda Uterega babyeyi umuntu n'inkundi Nashibuka kubihingwa arabyarwa Ni mucimuniza mbarwanira babaye Kayigema we Banyarwanda, Banyarwanda kazi kandi inshuti zacu twongeye kubasuhuza ninjye boneri tuvugana nongeye kuza kubaganiriza muri bino bihe byacu twafashe ibi bihe guhera tariki ya 15 z'ukwezi kwa gatatu kugeza tariki ya 15 z'ukwezi kwa kane niho twafashe igihe cyo kwibuka abacu batsembwe bishwe mu karere k'Amajyaruguru y'u Rwanda ndashaka kuvuga mu kiswe intambara y'abacengezi nubwo tudashira imipaka ariko cyane cyane abo bantu ntabwo babashiye kwibukwa niyo mpamvu rero twafashe ukwezi kugira ngo tubazirikane ndetse nk'uko kubazirikana tukaba tugomba no kugenda dufata ubuhamya bwa bamwe bagiye babibamo cyangwa se ababyumvise n'ababashiye kubikurikiranira kure cyangwa se hafi ni mu rugo rwego rero nkomeje kubashishikariza gukora subscribe mukiyandikisha mukiyabonesha kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho uko bukeye nuko bwije igihe cyose tubishizeho ikindi kandi noneho ndabahamagarira kugira ngo murebe hari ubuhamya tugenda dushiraho kuri ku bantu babaye muri birya bihe ubuhamya buri kuri Boneri TV donc mugende mubukurikira n'ubuhamya bubasobanurira neza cyane uko ibintu byagiye bigenda kandi dukomeje kugenda tubivugaho imisi yose murareba ubuhamya bw'uwitwa Eric Maniriho wakoranye ibiganiro na Jambo News agatanga ubwo buhamya ubwo rero ibyinshi dusa naho twabibanyemo nubwo tutaziranye ariko aho yabaye nange niho narindi gure niyo mpamvu dukomeje kwakangurira kumva neza ibyo tuvuga no gukurikira ibyabaye kugira ngo amateka amwe namwe atajya agenda asibangana uyu munsi rero tuwafitiye umushitsi w'imena ni Bwana Rwaka Theobald twakiriye kuri Boneri TV source de bonheur de la génération ibyo rero kugira ngo habe umunezero mu banyarwanda nuko hagomba kuboneka ukuri ukuri niko konyine kushobora kuzatubatura reka rero twakire Bwana Rwaka Theobald turabasuhuje murakoze cyane Bwana Boner murakoze kunyakira kuri uru rubuga rw'abato nubwo menya hari generation aricyo bivuga kwebwe generation yacu ziragenda zirenga tukabona rero ko generation ziriho n'izizaza tugomba kubaka hagati yacu umurage mwiza wo kuvuga ukuri
kugira nyine ngo haravuga ngo uzabusize iki kwisi nuzasiga ikinyoma. Uyu munsi nonga nishimiye kuza hano ariko kubera ko ari ubwa mbere kubatanzi nitwa Gakwaya Rwaka Theobald nkaba rero ndi umunyarwanda wavukiye mu cyahoze ari prefecture ya Cyangugu nako ni muri prefecture ya Cyangugu ega bamaze no kuturuka ubwonko mu cyahoze ni muri prefecture ya Cyangugu nkaba rero navuga ko ndi umugabo ushesha kanguhe mfite abana nduzukuruje mu mibereho yanjye na nakoreye igihugu mu byukuri mu gice cya kinganda zakoraga icyayi cyo gihe zakoraga nyine ari ibigo bya leta hanyuma ariko cyane aho natinze ni muri ministeri y'ubutabera nakoze imyaka 9 nyuma yaho nyuma amashyaka menshi nari mu ishyaka ryitwa Parti Démocratique Chrétien perezida waryo yari wo mu majyaruguru nkuko numvise usa n'ubivuga ubwo rero byatumaga kenshi n'ibyo mu majyaruguru byinshi mbimenya muri urwo rwego rw'ishyaka ariko nta navuga ko aho nakunze kwibanda cyane ni mu byerekeye uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu muryango witwa Lipodor niho nagiye mvana amakuru menshi ariko rero guhera mu mwaka w'2000 nahamagariwe kuba ministri w'umutekano mu gihugu bamwe kenshi anga mu cyongereza bavugaga ngo internal affairs abantu batari mu gihugu bakabyitiranya na ministre na ministere de l'interieur abantu bari bazi yitwaga ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu kandi mu byukuri ntacyo bipfana ministeri y'umutekano mu mvugo ya guverinoma y'ubutegetsi bwo mu Rwanda nayita ntayivuze nabi nayita nka boîte noire boîte noire na sinzi uko nayivuga mu kinyarwanda usanga ari ministeri bashyiraho cyangwa se bakayibyutsa igihe bashatse gukura amahano yenda bashaka umuntu wayagerekaho kandi barateguye kuva kera ubwo rero hari benshi bajya bibaza ati uwo ministeri w'umutekano ni we washyiragaho ababurugumestre ni we washyiragaho ibintu byinshi bakabishyira mu ndorerwamo y'ibyo twari tumenyereye bya minenteri niyo mpamvu rero nagize nti mbisobanure neza abantu bumve ko ministeri internal affairs mu Rwanda mu byukuri navuga ko ikuriye igipolisi ikaba inashinzwe amagereza ariko nkuko mubize hari igihe amagereza bayagira ikigo cyigenga hakaba igihe bayagarura hakaba igihe ikintu ihorana ikitajya kivaho ni ikitwa igipolisi kandi icyo gipolisi nacyo kigira nyiracyo mu byukuri ntabwo ari institution yigenga ngo uyiyobora abe yafata ibyemezo nicyo gituma mubona hari igihe iyo ministeri itabaho hagashira imyaka 2 nta itavuga itabaho nta uyiyoboye bwacya babona hari ibibazo bashaka gukemura bakavuga ngo hashyizweho ministeri ngo hashyizweho ministeri runaka kuwakurikira ibera mu Rwanda mwabonye ko ngo bashyizeho nyamvumba ariko muzi ko atigeze mu gihe gito sinzi aho bamushyize ntagaragara kandi iyo ministeri iracyavugwa ngo iriho nanjye rero mpamagarwa muri iyo mirimo na narinje yabanje gukorwa icyo bitaga ministeri y'umutekano yabanje kuburwa na n'uwahoze kuko yaritabukiye Bwana Kanyarengwe yahoze ari premier vice ministre ariko nyuma yaho bagenda bamwaka inshingano bamugira ministre nyine ngo w'umutekano mu sinzi icyo bashaka gusobanura icyo gihe kuko sinamenyeshe icyo gihe hari hatarajyaho ikintu bita attribution bakagura ngo baye ministre w'ubuhinzi akaba ari ujya gushaka
icyo uzakora mu buhinzi utavuga ngo ari planification y'igihugu hari ibi nibi mugenzi wa yaragejeje ugiye gukomeza hanga ibyo byagiye bizanyuma ariko muri kiri ya gihe zati bisho kwari kwirwanaho mu byukuri ugakoresha ubwenge ugakoresha kenshi kwari barabaye muri administration ya kera tukajya kureba uko byakorwaga akari bushakishiriza ariko abandi bo bakoraga nyine uko babyumva nuko babyakiriye cyane cyane ko inshingano wabaga baguhaye nyine ni wabaga bazizi wabaga bakubwiye ngo ukora iki ukora iki ukora iki gye rero Kanyarengwe yaje gusimburwa na shehe ndira Harerimana shehe Harerimana rero niwe nasimbuye mu mwaka ariko sinamusimbuye mu byukuri kuko nawe yaramaze mwaka wose cyangwa imyaka ibiri iyo ministeri itagira nyirayo itagira n'umunyamabanga mukuru abaringe rero bajya kuyivumburiraho kubera ko bashakaga gushyiraho igipolisi bakabona ko igipolisi nyine bari baremye kigomba kugira ministeri kibarizwamo ariko ubu mu ministeri akaba araho nyine nga nk'igishushanyo ariko polisi ifite ukuntu iyoborwa n'ukuntu itegekwa aha rero nge nageze muri izo condition urumva kugera muri ministeri imaze imyaka ibiri idakora itagira umunyabanga mukuru byasaga no guhanga ariko mugenzi wanjye Sheikh Harerimana yaramfashije kamemu ambwira biki yaragezeho mu byo nibuka yambwiye ko twabonanye cyane ngo dukwero mise reprise nkuko bisanzwe kenshi naramuhamagaraga cyangwa se akanyura kuri ministeri akambwira kamubaza utubazo tumwe numvaga twangoye ariko icyo gihe yarambwiye ati ikibazo gihari mu mutekano w'igihugu cyitondere ati ni intambara y'abacengezi ati nange ubushize ko yambwiraga muri icyo gihe ati naguye muri ambushi mu ngororero bari bampitanye ati ni Imana yakinze akaboko ubwo rero urumva nk'umuntu mushya uruje muri ministeri kandi ngasanga Harerimana ni umuntu ukomeye kame mu muri FPR avuga ati nange bari bampitanye nange numvise ko ari akazi katoroshye ariko nkumva nzakora uko nshoboye kugira ngo mbe nabone umusaruro mu mirimo nari nshinzwe ubwo rero kubera ko wavuze uti mu karere k'amajyaruguru nange niko ndi bwibandeho kubera ko ubwicanyi bwabaye muri kiriya gihugu ntabwo ari umuntu wabuhagazeho gusa ikibabaje nuko abagira ubutwari bwo kuza kubivuga uko byagenze kandi babizi bagenda ngo bari kwiyongera buhoro buhoro ariko urasanga benshi ari abo mu kigero cyawe kandi mu by'ukuri abo mu rungano rwanjye aribo bari bakwiye kuba benshi kuko babonye byinshi kugira ngo ejo muzakomereze ku bintu bishingiye ku kuri ku bintu bitarimo amarangamutima ku bintu byazafasha bikaba umurage mwiza ku banyarwanda bose nkaba rero nishimiye kuba hamwe nawe nkaba nishimiye abatwumva kandi abo mu rungano rwanjye nkaba mbasaba ko nabo baza kuri Bonheur TV bajya ku isi n'ijuru bakajya ku mutware kandi hose abantu bari kugerageza gukora ibiganiro bavuga ukuri ku byabaye mu Rwanda kubera rero ko ari ukwibuka abacu bagiye ndagira ngo ukwezi kwa kane ntabwo twavuga ko ari abo mu majyaruguru gusa ukwezi kwa kane mu Rwanda ni ukwezi kutaguye neza inzira karengane zose zo mu moko yose zo mu karere kose inzira karengane rero zahuye n'ibibazo bikomeye muri uku kwezi kwa kane cyane cyane guhera ku itariki ya gatandatu kuzamura abo bose navuga ngo tubihanganishe twe tukiriho kandi tunashimira Imana kuko ntacyo twabarushaga
kubera rero ko Imana yatugiriye ubuntu bwo kugumaho hari yagira ngo tuzavuge n'ukuri tuzagusigira abandi. Ubwo rero inzira karengane zose zapfuye guhera Rusiza Avril kenshi numva bavuga gusa ngo abacitse ku icumu sinzi iryo cumu bavuga ariko ibyabaye mu Rwanda ni icumu n'amacumu acanye n'ubu ngubu. Nkaba rero nihanganisha abo mu muryango wahoze ari perezida w'igihugu umuryango wa Habyarimana nabo bari kumwe mu ndege nihanganisha abo mu Burundi babuze perezida wabo n'abari bamuherekeje. Nkaba nihanganisha n'izindi nzira karengane zose zakurikiho muri iryo joro gukomeza bamwe biracyakomeza kuri bamwe buna mu icumu buke ari kubwicanye mwakiriye igihugu kuva kuri iri tariki busa naho bwabaye akarande. Nkaba rero niba ndi buvuge kubyerekeye amajyaruguru cyane ntirengagije n'abandi baguye mu bindi bice by'igihugu kuko ikibazo cya genocide bamwe numva bashaka kukivuga cyangwa kukigoreka nkana ariko mu by'ukuri guhera Rusiza Avril abantu bari i Kigali ntibashoboye gusohoka. Njyewe nari icyangugu icyo gihe nari navuye i Kigali kuwa mbere Rusiza Avril hari kuwa gatatu nageze mu Bugarama numva ngo indege y'umukuru w'igihugu iraguye. Icyo gihe abantu benshi kwese twaribajije tukavuga ati bigenze bite. Cyakora hari abo twari duturanye abavandimwe twari duturanye ndashaka kwirirwa mvuga hano ariko bari bafitanye amasano akomeye na chef d'état major nahise mbabwira nti kabisa ibara riraguye mwabuza abantu nakwe nk'abaturage twabuze umukuru w'igihugu ariko no kwihangana tukaba abagabo ntitutwarwe n'amarangamutima tugakomeza kugira umutima ukomeye kwari ukwihanganisha abo umuntu yari azi. Ariko rero nahise telefona n'i Kigali cyane cyane kubo twakoranaga muri PDC telefona nyakwigendera nayo inzira Nepomuseni ntibimeze bite ati ubu ngubu nge nagiye muri cave sinshobora kuvuga numva ntongeye kuvuga barababangezeho ati nakawe namenye ko wamwishe naka namenye ko wamwishe namenye ko wamuteye mu by'ukuri byabaye kiriya gihe nagahoma munwa ariko ntitukarebe ibyabaye ahubwo tujye turango cyabiteye kuko biriya byabaye nge mbifata nk'igice kimwe k'intambara yari yatangiye ku itariki ya mbere y'ukwa cumi muri 90 karongera ngo abantu babyumve neza guhera ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi muri 90 iyo tariki muyandike kuko mbona hari ubushake bwo kuyibagiza no kuyipfobya kugira ngo bamwe bivaneho ibibareba cyangwa se ibibi bakoze. Iriya ntambara itangira kumvaga ko ari ibitero biri burangire cyangwa se barwana bakaza kumvikana ariko siko byageze intambara yarakomeje igera mu za 94 ariko uryo yakozwemo cyane cyane nk'abari batuye za byumba habaye ubwicanyi bukomeye kuko byumba nayo yenda yivuga ko ari mu majyaruguru n'ubwenda ari mu majyaruguru yerekera iburasirazuba ariko ni mu majyaruguru. Abanyabyumba rero nabo batakaje ababo guhera kuri iriya tariki kugeza na n'ubu ndetse kuko bake barokotse bagahungira muri Congo bagumye bakurikiranwayo nawe urumva kuva ibyumba ukambuka igihugu cyose ukagikunga ukongera bakagusangayo ni ibintu bikomeye cyane. Ibyo rero nkaba nabo mbihanganisha kandi ntekereza ko tuzahora tuzirikana
ko bahuye n'ingorane zikomeye. Ubwo rero tugarutse ku bibazo by'amajyaruguru, njyewe ndavuga ibyo nahagazeho. Ibyo nahagazeho ni nankete zimwe nakoze nkorera umuryango wa Riprodoro. Ibyo namenye muri ako kazi nakoreraga Riprodoro, kwa monitoringaga ibintu bya droit de l'homme, uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Mumbabariye gukoresha igifaransa, ariko twageraga gukurikirana iyubahirizwa ry'uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu gihugu cyose. Ubwo rero hari amakuru menshi twamenyaga muri ako kazi. Ibyo rero byamfashije kumva no kumenya ubwicanyi buri gukorwa mu gihugu ubwo aribwo. Hanyuma aho nanone banshingiye imirimo ya Minisiteri y'Umutekano, namenye byinshi, kuko nkigera muri iyo Minisiteri nashyizeho iminsi ibiri yo kumva ibibazo by'abaturage. Nabyumvaga kuwa kabiri no kuwa gatanu. Byari byinshi, byatukaga impande zose, ugasanga ntibyakemutse, ugasanga mu kutabikemura harimo ubushake buke ku ruhande rwa leta, ugasanga amabwiriza yatanzwe muri leta aragera kuyashyira mu bikorwa ntibishoboke, kubera ko navuga ngo hariho leta ebyiri. Ni ukuvuga ngo leta igaragara ifata ibyemezo ikanabyandika, na leta igomba kubuza ibyo bikorwa kujya mu ngiro cyangwa se kubidindiza ku bushake, ariko utazi uyishyiraho uwo ari we, utazi n'impamvu ibaho. Ni uko byari bimeze. Navuga rero ko hari imitaka ibiri mu butegetsi. Umutaka w'ubutegetsi ugaragara ariko utafite ingufu, hakaba n'undi utsinamye n'uwari n'umutaka ariko utagaragara kandi ufite ingufu z'umurengera. Ngira rero ngo uwo mutaka hari na n'ubu ni ukomeje kuyogoza igihugu, niwo abenshi bita agatsiko, niwo benshi bavuga ngo agatsiko. Ariko agatsiko kugira ngo ukamenye neza biragoye, ariko abari mu gatsiko bamwe urabamenya kubera ibikorwa byabo. Ubwo rero kubera ko twibanda ku ntambara y'abacengezi, ndagira ngo mbabwire ko abacengezi koko babayeho, kubera ko Sheikh Imana abimbwira ati bari bampitanye. Ntabwo nanjye nagerageje kubaza, mbaza abashoferi bari bamuherekeje, bambwira ati byari bikomeye, habaye urugamba, ntugire ngo ni imikino. Ubwo rero no mu makuru twakurikiraga mu gihugu twumva ngo abacengezi, gusa icyo mpamya ntabwo abacengezi bigeze bica abaturage. Icyo ngicyo cyo nagihagararaho, ahubwo ingabo z'igihugu zo zicaga abaturage ngo nibavuga abacengezi bari. Ni ukuvuga ngo abacengezi bari bahari koko, ariko wasangaga za tegeti zabo ari izireba ubutegetsi, ari izireba ingabo, ntabwo wabonaga ko baje bashaka kwica abaturage. Ngira ngo rero ni naho havuye ibyemezo hari cyangwa se ubushake, navuga ni nko gusharwa, aba leta ihitamo kugenda irimbura abaturage, aho umucengezi bahumvise bakaza bakarimbura abaturage baho bose, cyane cyane abasore cyangwa se imiryango bavugaga ko ngo yabifite abana b'abasirikare cyangwa yarigeze kugira abana b'abasirikare. Ndabamenyesha ko hariho amalisiti yari yarakozwe mu karere k'Amajyaruguru, bavuga bati famille Bonneri mwene runaka umuryango ni wari urimo abasirikare babiri, umusoruda n'umukaporari yari irimo. Ni ukuvuga ngo hari yarakozwe rosansima y'imiryango y'abantu bigeze bagira abana mu gisirikari, cyari icya mbere. Ariko akaba n'amalisiti y'imiryango yigize ivamwa abantu bakoze mu butegetsi bw'igihugu, bakoze imirimo ikomeye mu gihugu. Ayo malisiti rero bari bayafite, kandi n'ubu ndakeka ko bakiyafite.
niyo mu byukuri bahereyeho barimbura abantu batitaye ngo uyu n'uyu bakahita gusa no kuvuga ngo uriya yari afite umwana w'umusirikare niyo uwo musirikare yaba yaraguye ku rugamba cyangwa se ataranahunze kuko bamwavuga ngo bahungiye muri Congo ariko uko ukazira gusa ko wabyaye umwana uwo mwana akaba umusirikare ni ukuvuga rero ukaba target waba umusaza waba ikimuga waba iki kandi ukaba target atari wenyine ni wowe n'umugore wawe n'abana bawe nibyo bita kuzimya ni ukuvuga rero ngo hariya mu majyaruguru habaye ikintu cyo gushaka kuzimya nagiye mbikurikirana ukari kuko mbikurikirana agahinda kakanyica kuko nabona garaho bigera nkabona birenze ukwemera nkabona harimo urwango rudasanzwe ku butegetsi bwa buriho mu Rwanda no ku bantu bakomoka mu majyaruguru uti gute byageze ahantu ngikura muri Prodoru hari abantu twari duturanye twahuriraga muri za groupe d'animation bamwe babaga muri mijema hari abo twahuriraga handi henshi abandi babaga muri za ministeri nyinshi umva abantu dukorera igihugu twari groupe nyinshi nubwo twari mu mashyaka anyuranye ariko twagendaga muri bisi imwe aho twahuriraga tujya impaka habaga ari mu tubari duturanye duhuriramo twese nta mahane yari ahari uretse kujya impaka ku bibazo by'igihugu nta barwanaga ibintu byaje kuba nabi mbese navuga nyuma y'urupfu rwa Perezida Habyarimana niho ibintu byaje kuba nabi abantu baricana noneho ibyari ibiganiro bihinduka imirwano mu by'ukuri aho niho naboneye cyane cyane ko nyuma y'intambara hari ikintu kandi sinzi niba cyarashize cyo gufata abantu mu majyaruguru nk'abantu barwanya ubutegetsi by'umurengera bagakoresha n'ingufu z'umurengera ndibuka umugabo twari duturanye yari itambukiye sinshaka kwirirwa muvuga ntababaza abana be n'umudamu we bamutegeye avuye mu kiliziya hariya inyamirambo harazaga ku nsengero batambaye n'imyenda ya gisirikari wasohoka batuzana icyangombwa baratombuzaga sinzi niba baratombuzaga cyangwa se babaga batungiwe agatoki ukabona umuntu baramuzanye basanga ari uwo ku Gisenyi cyangwa ari uwo mu Ruhengeri ngo ugiye hariya ni ku cyumweru nta mirwano yabaye abantu ukajya wumva ngo kuva cyagiye ntibagarutse abo bagakurikirana shwi icyo gihe sinibuka Rucagu icyo yakoraga ariko habayeho itotezwa rikomeye ku bantu bo mu majyaruguru ngira ngo cyaba ku batabizi byaba byarabaye n'impamvu imwe Rucagu byamucanze akavuga ati baratuma areka njyewe mfata iya mbere nemere ubutegetsi mvuge yuko nge no gukangura biwacu kwemera ubutegetsi ejo bataba ari yari prefe ariko yari yari umuntu ushobora kubona neza ibiri kubera mu butegetsi sinibuka akazi yakoraga ariko menya yari prefe kubera ko yari prefe kuko nigeze no kumwakira muri ministeri nanjye mwiyambaza ngo amfashe kureba uko twagaburira abanyururu bari gushaka kwicwa n'inzara muri gereza ya Ruhengeri ubwo rero nge ntekereza simucira urubanza ariko ndagira ngo abatari babizi n'abamubona agenda ateze amaboko ashaka gukoma amashyi n'igihe bitari ngombwa bamenye ko buriya mu mutwe we harimo ibibazo byinshi yarababaye yageze ahabona ko abo mu majyaruguru bagomba kurimbuka hari ubushake bwo kubarimbura hari nibwo yafashe ya mbere nyine nka perefe agenda abwira ati nimuyoboke twaratsinzwe ariko ababibonera hafi baravuga ngo yabaye ikigwari ariko jyewe
muri condition yararimo nizo nabonaga nange hari nari gukora nkawe kuko hari urwango rukabije utamenye ikirutera muri icyo gihe rero haru harabona ari mfite mfite zanje bari barahunze babahanga bari barahunze ari abaprofeseri barize muri nzi za universite noneho baraje kuko iyo wavugaga ko wize mu bo bacyuye ku ngufu ntiwarengaga umupaka abantu bo baraje bakabigira abaturage bava kubatanize bagera mu Ruhengeri mu makomere yabo batangira kwigisha niko kazi kashobokaga icyo gihe inkuru ntahagazeho ariko nabwiwe n'abayihagazeho nuko abo banyabwenge benshi bamaze kuvumbura ko ari abahanga bize banga kubahemba noneho igihe cyo kubahemba rero urumva umwarimu umaze amezi atatu adahembwa bababwira ngo azaze guhembwa ibyo bitaga ibirarane cyangwa se sinzi ukuntu babyitaga aho rero bagiye guhemberwa icyo gihe inkuru nabwiwe nyine n'abakoraga muri Minisiteri y'umutekano bambwiye ko abo barimu benshi barenga 40 cyangwa 50 bagendaga bakajya mu cyumba bagasinya ko bahembwe bakabwira ngo nibagende ku ntabura baha amafaranga aho bitaga muri kontabilite rero habaga ari dema ihari bahitaga bamufata bakamujyana ntabwo abenshi bagiye guhembwa icyo gihe n'abanyabwenge mu majyaruguru ntibagarutse nari kuvugamo bamwe ariko kubera ko wenda imiryango yabo yabikiri mu Rwanda bakaba bagirira nabi nahisemo kubyihorera ariko n'amazina amwe ndayazi kuko ariko niba ngombwa nzabanza mbaze imiryango yabo kugira ngo nzayavuge kubera ko birababaje ariko kandi byanatuma n'abantu bamwe batamenye urupfu rw'abo bantu aho rwabereye babimenya ku bindi rero byabaye bikambabaza nkaba ngira ngo nako kababara tugasangire ni inkuru namenye ku banyeshuri bigaga muri koleje imboneramihigo inyemeramihigo koleje yari inyemeramihigo hafi yaho hari ikigo cya gisirikare kino narakibonye mu izo za ankete nakoraga nta kuntu yewe nta kuntu byashobokaga ko abitwa abacengezi bagera kuri koleje inyemeramihigo nyamara higeze kuba ikibazo gikomeye amasasu aravuga avugira ruguru mu misozi bavuga ngo ko inkotanyi ziri kurwana n'abacengezi ariko mu gitondo baza gufata abanyeshuri bose ngo nibaze babereke ngo baze bafatanye n'umutekano ngo bare barwanye ngo n'abacengezi ngo ndetse ngo imwe umucengezi umwe bamurashe ngo dore isasu ryamuciye ukuguru icyo gihe baberetse ukuguru kwa nyakwigendera yitwaga Pacifique abanyeshuri bari bamuzi n'ubundi yitwa Jean Marie Vianney 1997 ababyeyi babo n'abandi bagomba kuba baramenye ariko bapfuye cyangwa se batayimenye kuko babisha bita abacengezi ikibazo ntamenye ni ukwibaza uko abo bana batoranywaga mu bandi ese batoranywaga bakurikira ko yenda baba bafite bene abo b'abasirikari cyangwa babaye abasirikari ese batoranywaga kubera imitungo yabo baba bafite cyangwa ababyeyi babo baba bazabasigira nta wamenyaga uko byagendaga icyakora icyabaye cyo ni uko Pacifique na Jean Marie Vianney bari abanyeshuri kimwe n'abandi bari abamenye bambwiye ko uwo Pacifique ngo yaba yari afite n'akantu gasa n'ubumuga ku jisho rimwe ugaba ababyeyi be cyangwa abandi baba bamuzi cyangwa bize mu nyemeramihigo barabyibuka muri icyo gihe abiganaga nawe muri abo baberetse rero ngo barase ngo babita abacengezi
babonye mo ukuguru kwe n'ipantaro yari yambaye la veille muri iryo joro. Uko rero bazaga akabatoranya mu bandi bakabasora mu maduro utwari cyangwa bakabajyana kujya kubicara muri icyo kigo cya gisirikare byabazwa Major Kazungu ni wayoboraga aho ngaho. Major Kazungu aho uri hose ndagira ngo nkubwire ko ibintu wakoze hariya ukwiye kubisabira imbabazi baba Abanyarwanda haba n'imbere y'Imana. Kandi niba udashoboye kubikora nasaba abana bawe kuko bo ntibabizi nta n'icyo mbashinja, ariko niba bariho bagutera imbaraga bakubwiye ko ukwiye kwicuza no kumenya ko kiriya gihe wakoze ibintu bibi. Ibyo nibyo namenye, ibindi ni byinshi, ariko njyewe kubyo nahagazeho nyine nkubwira nakoze ankete ni kuri abo banyeshuri babiri baguye bari mu nyemeramihigo, kandi ibyo ntibyari kuba Kazungu atabizi. Bivuge rero icyo gihe munye yari majoro wa hari yabaye lieutenant na general cyangwa marshal sinamenya, ariko aho ari hose nagira ngo abamuzi cyangwa abamugeraho bamubwire ko ibyo yakoze hari ababihagazeho kandi bafite ibimenyetso. Kwawe ukomeza kwihisha no kwigira igitangaza umuntu yakwicisha bugufi agasaba abohe mu kimbabazi. Ubwo rero nk'ababyeyi n'abandi babuze abo bana nibo nashoboye kumenya muri iyo ntambara y'abacengezi mu majyaruguru, ariko si byo byonyine byabaye, habaye byinshi, habaye ibyo numvise byo muri mahuko baje bakarasa mu isoko, habaye byinshi cyane mu majyaruguru, ariko ibyo sinabihagazeho. Ibyo nakoze ankete ni ibyo byo muri koleje inyemeramihigo. Ibyo bintu rero byarabaye, abo byabayeho ni Abanyarwanda nabo bakwiye kwibukwa no gutekerezwaho. Nkaba rero muri ibi bihe ariwo musanzu natanga mbabwira yuko ubwicanyi bakorewe tubuzi nubwo tutabuhagazeho bwose, kuko nye nirinda kuvuga icyo ntahagazeho, ariko ibyo numvise byo ni byinshi. Mu bibazo nakemuraga mbura n'abaturage, umuturage umwe yaraje yari umwana mutoya ambwira ukuntu bishe sekuru ariya babaga mu byangabo unyariho yari yaturutse, noneho abacengezi barwana ngo n'inkotanyi, noneho mu gitondo sinzi aho bavumugutanye bahucakiranye banyura kuwo musaza biruka abasirikare biruka nako abacengezi biruka n'inkotanyi zibakurikiye ariko badashoreranye. Habanje abacengezi hakurikiraho inkotanyi, noneho inkotanyi ziraza nyine zisanga uwo musaza ngo bari banahishije ikigage bari kwinywera bategereje ko abandi baturage mu cyakare baza nabo bakinywera ikigage gishyushye. Babaza sekuru uwo mwana ngo ntabacengeza ubonye, ntabwo umusaza araza abacengeza icyari cyo. Yarababwiye munabonye abasirikare bacu bamwe bagenda ngo bacu bamwe bagenda ngo hanyuma ngo mbona ngo abandi nabo ngo bavuba ngo bakurikiye. Nicyo yavuze gusa, umva ni umusaza, ni umuntu utazi ibyo by'abacengeza. Yaba ari nk'umucengeza cyangwa afite umwana w'umucengeza ntabwo ari uko yari kuvuga, nubwo gusa ari umuntu wibereye aho innocent utazi ibyo avuga utazi n'ababwira bari bo. Ubwo rero barakomeje bariruka imenya abacengezi barabasize cyangwa se babakasa amakuni sinamenya, noneho baza kugaruka barakaye baragaruka ngo wa musaza watubwiye ngo yabonye biruka ngo ari hehe. Abantu bumvise babivugana uburakari barifata, noneho ntibyaba ibyo gukenga kuko babonaga abo bantu barakaye barubiye, noneho bamubwira ngo umuzi uko mudukinisha. Bafashe abasaza batatu muri abo ngabo bategati ibyo ari byose arimo babashyira banyuzamo urusaso. Ibi ngibyo rero njye sinabyita ko ari na crime de guerre, ni ubunyamaswa bukabije. Wabimbwira ko byabereye mu byangabo, umwana ketari nyine amadosiye aba yasigaye muri leta
ariko kuko nabaga mfite abakarani babyandika n'umuntu agiye muri ministeri n'abatabitwitse yabibona kuko nta kibazo tutkandikaga ngo tunavuge n'uwagite ntanje n'umwanzuro nyibonaho ubwo n'icyo kibazo nacyo naracyakiriye menya ko aho hantu habaye ubwicanyi budasanzwe nkurikije ko nababonaga bafata muri icyo gihe ikigari hose mu mijyi hose ubitwa umuntu wo mu majyaruguru agafatwa akajyanwa nta kindi cyake icyaruko ari wo mu majyarugu ubwo rero habayeho urwango mbona rukabije ku kwantu mu majyaruguru kandi ndabihanganisha bose ariko sinabura kubivuga kandi simbivuze ngo ndengere rucagu nibyo akora ahubwo ndabivuga ngo rimwe na rimwe mujye muca n'inkoni zamba kuko hariho abantu bakorera kuri ku gisuti cyabarya bagakora ibintu henda abandi batakiriho babona ariko hari n'abarezista nyine bakemera igisuti kikabarya ntabwo abantu bose babishobora utabishowe rero na ntitukamutera amabuye kuko abantu kwese ntabwo turemye kimwe hari ushobora hari n'udashobora ubwo rero nari mvugaga ku bwicanyi bwabaye mu majyaruguru kagira ngo nibutse abantu basubiza amasi ubwo inkotanyi zateraga zikajya zigafata prizo mu Ruhengeri abavuga ibya marisiti abahutu bakoraga mu kuri prefecture ya Ruhengeri ko batewe muri iryo joro bamwe bakicwa abandi wenda bakabahusha iyo list yari yakozwe nande none se ku FPR ari ivuga ngo niyo yakoraga marisiti buriya batenye amagumba ntibari bafite amarisiti yabo bashaka kuvana muri gereza n'abategetsi bashaka kwica mu Ruhengeri ikibazo cy'amarisiti rero kijya kivugwa ntikikavugwe ku ruhande rumwe mujye mumenya ko na FPR yari ifite amarisiti nge ndabizi neza mfite n'abantu babyemeza baramutse babaye abagabo igihe FPR yari ari Kigali muri CNDD abantu bose babemerewe kujya kwisura benshi mu twaganiye bari ibyitso barabinyibwiriye bajyanaga na marisiti y'abahutu bita ngo ni intagondwa barasuraga ariko basura akaba umuntu wandika amarisiti y'abahutu bitwa intagondwa cyangwa se bakomeye mu butegetsi mu marisiti yari ahari ndibukamo mujyanama toneste we twariganye wari ministre w'ubutabera ni muri urwo rwego yishwe hari undi mugabo witwa Mivumbi Daniel n'umugore we Sofia nuko bishwe hari undi mugabo wakoraga muri mini plan w'umuhanga cyane sindibuka izina rye nuko bishwe n'ukuvuga ngo le 6 avril hari FPR yari ifite liste y'abahutu bagomba kubanza gupfa mbere y'abandi kuko bafataga nk'aho ari bo servo cyangwa se ari bo batumye ubutegetsi barwana nabo bubaho amarisiti ya FPR yari ahari kandi amazina menshi yujujweho muri kiriya gese FPR yari yageze i Kigali bari basanzwe bafite ayabo aturuka muri ya maserire Tito Rutaremara aravuga ariko n'icyo gihe abantu bari mu Rwanda bajyanye andi mazina wenda nge nagize Imana ariko n'Imana kubera ko yombe Kigali Rusisi baba barangezeho simbizi ariko ayo marisiti yari ariho ikindi navuga kirekeranye buriya bwicanyi ndagira ngo nkivugiye abantu bose bakimenye kuko cyo kirarenze ni ubugome bamwe batazi ariko bukomeye muri kiriya gihe nayoboraga abapolisi hari umupolisi simuvuga izina kuko wenda aracyariho cyangwa banamwica sinamenya ariko yaraje arambwira ati ese hari icyo wandusha ko ngiye muri mission
intunguye kaba ntacyo nsize mu rugo kenshi rero twebwe icyo gihe twari mu Rwanda iyo bakubwiraga ko ari ukwibwiriza kuko uwagombaga kureba ni washobaga no gufata twari ufite twose ukamuha ariko ukabuzi ko atazakwishyura ubwo rero yansabaga amafaranga ariko narayamuhaye sinja kuvuga n'umubare ariko nanjye ndamubaza ntese kugiye muri mission nijoro mission za nijoro ziba mujya muri mission za nijoro ugiye ku rugamba urateye bimeze bite yarambwiye munjyanye abasore ijana b'intarumikwa ngo batoranijwe ngo bajye gutera mada abakobwa bo mu majyaruguru niba baragabanije Gisenyi na Ruhengeri niba baraba deployinze ahantu simbizi ntese abo bari bariyo ngo bari bariyo ngo ntabwo tubize ngo hari n'igihe haba harimo uburwaye ndatube ngo tubagaruwe tujyana abo tuzi neza ko ari bazima ndamubaza ntese n'umugenda yabo bazima bakajya ku bagore batewe sida biri bugende bite ngo yanjye ni wudire nahawe ngo ngiye kuyubahiriza ariko rero njye ntabwo mbyumva nti mvuga ngo atanze oda ari umusazi njye nakundaga kwivugira nyine kuko twaganiraga ni kuko nabo mujyanye mumbwiye ko mwabapimye ariko bashobora guhurira iyo nabo ni ibyago bagahura yenda n'abantu bandi ngo tuzajya tuzabyikorera ngo bahari 3 plus bazo kuba zabikora ariko se bitewe n'iki ngo abakiga niko yambwiye iryo jambo abakiga ntabwo myego ngo bafite agasuzuguro ukadashira ngo turagira ngo tubabyarire basigare baturerera iki ni ikintu gikomeye tubabyarire basigare baturerera agasuzuguro gashire iyo mbona rero intambara ziri hano hanze abantu baryana ngo bamwe n'abakiga ngo abandi n'abanyanduga ngo bamwe ngo ibi nibi ndababwira ngo murapfusa kuko ibi byabaye muri imyaka 30 ntimubizi ntimubimenye uzamenya se mu Kigali nduzamenya uyu n'uyu arinde wamubyaye uzabibwirwa n'iki ko ibintu byahindutse kuki twebwe tudahinduka mu bwonko no mu bitekerezo ngo turebe ibibazo dufite dushaka uko tubikemura ubwo rero bonere urebe neza n'uwari ufite mushiki yawe icyo gihe ukaba yarabyaye utazi uko bimeze ashobora kuba yarahuye n'iyo misiyo ubwo rero nubwo mbivuga nseka ariko birababaje kuko umuntu utekereza misiyo nk'iyo nangwa mutekereze mu bwonko bwe ntabwo yaragiye mu mahoro yaragiye gutera inda no kubyara abatazashobora no kurera no gutera inda batazi ngo agamije kurwanya agasuzuguro k'abantu mu majyaruguru ubwo rero byatumye numva nibyo nagiye mpagaraho nabyo nababwiraga ko hari urwango rudasanzwe ku bantu mu majyaruguru kuba rero mwagira umwanya wo kwibuka wihariye nge rwose mbibonamo uburenganzira kandi nkabonamo n'ubutwari kuko byarabaye ntakwihakana ko bitabaye byarabaye gusa nanone ndagira ngo mbabwire ko atari mwe mwenyine byabayeho ibi mvuga bishobora kuba byarabaye n'ahandi henshi ntabwo nashatse kubavuga hose kubera ko atari cyo kiganiro cyari ki nahamagawemo ariko byagiye biba hariya ku mpande nyinshi biteye agahinda bamwe ntibabizi ariko nta nubwo babinugubyeho njyewe ndatamiho bukeya kubera ko narafunzwe mfunganwa n'abantu ngo bari bavuye za mugunga ngo ari inkotanyi zababujije ngo zibagaruye mu gihugu ngo kubera ko babandi bagoreye ku ngufu bwa mbere mu bico bya mbere abo bantu rero bari bavuye mugunga nanjye nari nafunzwe kandi ntarahunze urumva ko kugira ngo dushobore kuganira
umwishisha gundi bo barivuga batesuri ya muntu wasigaye mu Rwanda nti yasigaye atugambana wenda se nawe waje kugira ngo badufate yari suspicion légitime nanjye nkavuga nti sore abantu bahunze aho ndi bari mu bashatse kunyica mu ndera hamwe zabayeho kuko nari mwishaka ridashyigikiye ubutegetsi bwa Habyarimana ubwo rero byose byari imvange ariko uryi abantu bahuriye mu cyago bageraho bakaganira inacyo mbwira abantu bose b'impunzi ngo ntibareba moko ntibarebe suso y'umuntu bareba ukuntu ngufu bazihuriza hamwe kuko icyago ni kimwe ngere yo tuganya nabo bantu harimo bonamenyemo ngo wahoze ngo ayoboye sederi mu hariya muri za gatenga hakabamo ndabona mvuye kuri ekran ngere gerageze urebe okay harimo ngo wari uyoboye sederi muri gatenga izina rye singibuka ariko harimo umusore mwiza pe ndavuze ngo mwiza wagira ngo ni playboy bambwiraga ko profeseri baributsa ari nyirarume ubu rero bamufatiye za mugunga ngo yari umwana wari uzi na karate babanje kumufungira ku Gisenyi abasirikare bategaga ku Gisenyi simbibuka ariko nijoro bakamenya ngo nabigishe karate hano nyine yari afite ku maboko bagiye bamuruha kandoyi ariko avuga ati ngubu ibi bikomere byarakize kubera ko nahawe iyo faveri yo kwigisha aba basirikare karate atumye nyine baranzi nako kantu gatuma nkiriho atundi bakinkubita cyane nka mbere ati rero banzanye hano sinzi ikizakurikira ariko nanjye nuko nabonye nza noneho ubwo nubwo kwari dufunze ariko hari ibyo umuntu yabagaze abandi batazi nabwiye umuntu wo muri kuwa ruje wandikaga imfungwa ni rwose bari abantu bagaruwe batabishaka bari ku gisuti ibyo bavuga cyangwa babarega mu byakirane uko babavuga namwe mu byandikire nk'abaranira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ntimwite ku mabwire noneho umwe mu bandikaga umukobwa avuga atarimo n'umusore mwiza yambwiraga uwo nguwo naje kumubwira cyane uriya muntu yagukunze nushaka nagaruka kukwandika uzamubaza aho yakunyuza ngo ugende kuva rero mvuyeyo ndikongeye kubonana n'abo bantu niwe abakiriho ndabibuka ko twarafunganywe niba kandi Imana yarabahamagaye baruhukire mu mahoro mu byo twaganiraga rero icyo gihe I Kigali bicaga abantu bate bafataga abantu cyangwa se uko babafataga n'uko babatonya gasimbizi bakagenda bakabashyira muri konteneri simvuga ziriya bacanaga mu zintu zi konteneri yindi bakayishyira ku ikamyo bakuziritsa amaso bakuboshya amaboko minota zari zitarabanyisha benshi baboheshaga imigozi nuko bakabashyira mu modoka tuvugiye niba bavuye I Remera bakazunguka Kigali Town bakagera muri Nyabugogo bakazamuka ka Kadafi bakongera bagasubira aho baturutse wumvaga wagenza urugendo nk'aho wageze igitaramo ariko abantu bari muri iyo modoka bagendaga bikubita hasi nta kiramira bikubita naho bataye umutwe noneho babageze aho babaga bateguye kubashyingura bakabavana muri cya kikonteneri bakabasonga n'udufuni bakabajugunya muri za fosse commune buri hari za fosse commune nyinshi abantu batazi cyangwa se zizavugwa ariko iyo nkuru yo yuko babicaga gutyo yo hari warokotse mu wayimbwiye aho twari dufungiye ariko nanone ntiyamenye niba bamaze kubakubita udufuni barabashyinguye aho bari babavaniye mu modoka cyangwa hari izindi fosse commune babajyanyemo ariko ni ukuvuga ko babaga ari benshi ntabwo bari gushyingura umwe bagomba kuba barashyinguraga byanze bikunze mu byobo rusange ibyo rero ni bimwe gusa nashatse kubagezaho uyu munsi nerekana ko hari ikintu
kidasanzwe cyakomeje gusa naho kibasira abo mu majyaruguru gusa yego n'abandi banyarwanda baribasiwe ariko nashaka kuva mu majyaruguru kuko ibyo ngibyo nange nabyibajeho na n'ubusa ndabyumva impamvu yabyo ariko marerezuma byarabaye ikindi kibazo ngira ngo mwebwe mukirabaje ne mu naho muzagikurikirana kuko nge nta makuru ngifiteho ariko nagisomye mu binyamakuru cyane cyane mu binyamakuru kitwa igihe.com isa naho kibogamiye kuri leta aho bavugaga ngo raporo ya tije tije niba nabakuraga ngo imirimo sinzi ukuntu bahita nsimbura gifungo icyo gihe muri iyo raporo bavuze ko mu gace ka Ngororero honyine habuze abatiji 17,000 ngo baburiwe irengero mujye mujyuka iyo raporo irahari sinyifite umwe ariko ku gihe.com yanyuzeho ariko nkanjye nyine uvuga nti abantu bagumye bahashyira mu majwi ngo ni mu ntera hamwe cyangwa mu bacengezi nayifashemo ibintu bibiri abo bantu bashobora kuba barabafasha akajya kubarwanisha muri Kongo ku ngufu bashobora kuba barabishe bashobora kuba barayigize ukundi ariko ntibyumvikana ku ntabantu 17,000 baburirwa irengero kandi bose ngo ari mu gace ka Ngororero namwe mubyibazeho ngirwe ngendeye kuri ibyo nabonye n'ibindi sinashidikanya ko rwose icyo kintu ku butegetsi bwa FPL cyabayeho we na kiracyanakomeza ariko ikimbabaza cyane kuri ntambara y'abacengezi nuko inkotanya aho kurwana n'abacengezi zagiye kurwana n'abaturage zikabarimbura ku bushake zigamije ngo niba buri icyo barwanira intambara bazayihagarika nicyo cyari kigamijwe ni mubice n'ababo bose niba buri icyo barwanira intambara bazayihagarika niyo yari obusiyon ubwo rero intoki zatemwe hariya mu Bugoyi amashyamba yatemwe ibintu byose byononwe hariya ngo bari guhiga abacengezi hari harimo n'uwo mugambi wo kuvuga ngo ingo z'abandi wabona bahe bari kwidentifya abo bazarimbura igihe nikigera abandi tukabona batemye intoki tukagira ngo n'ukugira ngo bakore ekereraje ku muhanda hatazagira abate ariko mu by'ukuri hari harimo ubwo bushake bwo kurimbura abantu reka ndangize mvuga kuri biseruka kuko nawe hari amakuru namenye muri icyo gihe nkora mu byerekeye Rwadulom biseruka ngira ngo muribuka ko yari afunganywe nari izindahari baza kumufungura muri ya gereza yo mu Ruhengeri niba ari byo sinibuka neza amateka ya nyuma ariko mu kwezi kwa kabiri 1992 ndumva ari bwo bafunguye gereza ya Ruhengeri biseruka rizinde n'abandi bari kumwe bose bagendeye icyo gihe yewe rero yagiye mu nkotanyi hari n'undi mugabo rwose nzi wagiye wari umukomando ukomeye cyane ariko wakoze kuko yari yafunguwe ariko ageze ku rugamba nyine ari disite nk'uko ari umukomando ukomeye baze kumwicira rimwe n'abarwayita ari kubera ko ngo bari bamutegetse kuri gufagiya ahantu aranga nge ntabwo nakwica abantu tutarwana baje kumwica akomoka ku Kibuye izina rye ndibuka nzarivuga yenda ubutaha ariko nk'uko biseruka nawe byamubayeho biseruka bageze mu Rwanda ndakeka ko bamufunze kubera ibintu by'imitungo bagira ngo bazayimwambure bamugerekaho ibintu bitumvikana ariko yagezeho asa n'ubihonoka baramurekura kuko abasirikare kenshi kujya mu menye icyo banafungiwe biragoye ariko aza kumva inkuru twese twumvise ikatubabaza muri iyo ntambara y'abacengezi hari igihe koko abacengezi barwanye n'inkotanyi nk'iminsi ibiri barasana hariya makumu hafi ya za Rubavu n'ahandi abaturage babura ahantu bajya ntibashoboraga
kujya mu bace mu ruhanda abacengezi baturutsemo ntibashobaga no kujya mu ruhanda inkotanyi zirimo ziri kurasa abenshi baboneje iyo mu buvumo uba hariya cyakora narabubonye mu buvumo bwa Rubavu banyeretse agahanda banyuzemo naho banyuragamo bajyanyemo n'amatungo yabo n'abana umunyabara ajyanyemo nyine utundu kudukoresho mu rugo bagomba kwiyambaza muri icyo gihe ntabwo bategeza ko intambara izamara igihe cyangwa izarangira uko izari zisanzwe zirangiriza hagati y'abacengezi n'inkotanyi ariko icyatangaje ni uko babafungiye muri ubwo buvumo Yeah.